nongeye kubasuhuza. Tugiye nanone kubana mu isomo rya gatanu aho turi kwiga ama operator. Aha none tukaba tugiye kurebera hamwe assignment operator uko zikora. Tugiye kurebera hamwe assignment operator uko zikora hamwe na comparison operator na logical operator zose tugiye kurebera hamwe uko zikora muri rino somo rya gatanu. Noneho mbere twari twize arithmetic operator, noneho zira zose tugiye kwita tuzibonera hamwe. Turatangira project nkuko bisanzwe. Include IO stream using name space std int main bracket dufungure. Tugiye kwanza turebe assignment operator. Assignment operator ni ama operator nayo akoreshwa cyane muri C++. Tugiye kwanza turebe iya iko murayizi, iyi ya mbere murayizi, ahubwo ni iko, ahubwo noneho izo tugiye kurebera hamwe iyi nizi zindi zikurikiraho. Tugiye kwanza iyi ya plus iko. Iya plus iko ukuntu ikoreshwa ni nka shortcut yo guteranya umubare n'ikintu. Imibare ni nka shortcut yo guteranya imibare, mbega reka tuvuge gutyo. Aha ngaha dushaka kudekarara int a ingana wenda n'9. Noneho dushaka gukoresha iriya operator. Noneho wenda reka iriya operator ubundi plus iko ni nka shortcut yo kuvuga ngo ni nka a ingana na a uteranyijeho umubare runaka uri buze gushaka uwo ari wo wose. Ni ukuvuga ngo tuyandika gute? Ubwo turandika cout a iri buze ko ari plus iko ku mubare runaka ushaka ko biza. Ahangaha ushyiraho umubare runaka ushaka ko biza, ahangaha ushyiraho umubare runaka ushaka ko byaza kuza kwiteranya, waza kuza kwiteranya kuri a. Wenda reka nshyireho 5 semicolon. Dusavinge nuka nyite assignment operator. Ahangaha hasanzwe harimo n'indi n'ubundi byitiranwa. Assignment operator. Noneho ubwo turebye ukuntu bibuze kwidisplayinga, ahangaha harimo error. Noneho ubwo noneho ahangaha twari tubonye error. Error, impamvu y'iyi error nuko impamvu ya error twari tubonye mu kanya nuko ahangaha muri cout ntago uhita displayinga ngo a gutya 5. Ntago uhita ubidisplayinga gutya, urabanza ukabikora noneho ukaza kudisplayinga a.
urabanza ubwo ni a plus equal gatanu semicolon, noneho tu displaying a, saving ni 11 turunning. Urabona haje 14. Ni ukuvuga ngo ntago ibingibi byo uhita ubikorera muri cout nyine vuba vuba, urabanza ukabikora hejuru kwabyo, ukaza ku displayinga a, noneho a yi displayinze iza yiteranyijeho umubare ahangaha washyize. Ibyo n'ubundi ni bimwe no kuri minus equal, n'ubundi byose biba bimeze kimwe, reka wenda dukomentinga ibi turebe no kuri minus equal. Kuri minus equal n'ubundi naho ni shortcut, ni nk'ari shortcut yo kuvuga ngo ni a ingana na a ukuyemo umubare runaka uri buze gushyira ahangaha, n'ubundi birangana. Ubwo noneho iraba ari a noneho minus equal wenda gatatu, wenda reka tuhashyire gatatu, cout noneho wenda reka nkoresha iyo munsi ivaneho comment, ubundi mbare nkoresha ubwo kubikora muri shortcut ukanda control ugakanda ahantu ku ibuto ririho slash. Noneho ni displayinga turabona byabaye noneho gatandatu, ubwo ni 9 ukuyemo gatatu bikaba gatandatu. Noneho ahangaha ni nayo dushaka kuyikomentinga, noneho dushaka no gukoresha times, byose ni kimwe, ntago ari ibintu bikomeye, byose ni kimwe. Dushobora noneho ahangaha kuza tugakoresha tugahita dukoresha na times. Noneho ubwo times naho ni a times nako a ingana na a times umubare runaka uri buze gushyira ahangaha. Noneho ubwo ho ni a times equal gatatu yenda nanone. Control S turunning. Murabona bibaye 27. Ni ibintu rwose byumvikana byoroshye, no kuri times no kuri divided by nuko, no kuri modulus naho nuko. Dushatse twanareba wenda reka ko bimajije kuba byinshi, yenda reka bisibe gusa mwabibonye byose ni kimwe. Ndareka nkore no kuri times. Ubwo time nako divided by ubwo n'ubundi naho ni nkaho ari a ingana na a ugabanyije umubare runaka uri buze kwifuza ukawushyira ahangaha. Noneho ubwo ni ukuvuga ngo ubwo ni a divided by equal wenda nkoreshe gatatu nanone. Ubwo cout a iyo twayikoze, ubwo turunning turebe, turunning turebe. Urabona haje gatatu, 9 ugabanyije gatatu ni gatatu. No kuri modulus
kuri modulus twarabyumvishe. Modulus ni nka remainder, mbega ni remainder. Naho n'ubundi byakora nk'uko nguko, ni a modulus ubwo percentage equal wenda kabiri, narangiza nka displayinga a control s f11 turaninge turebe wagwana. Urabona ni rimwe, kandi koko hari buze gusigara rimwe. Ufashe icyenda ukagabanya kabiri, hari buze gusigara rimwe. Noneho ndakeka ama assignment operator tuyabonye. Noneho reka tujye kuri comparison operator. Comparison operator ubundi zikoreshwa cyane mu ma condition, nayo tuzayabona. Noneho ubwo aya ngaya adakoreshejwe mu ma condition twakoresha ubwo ama boolean. Noneho ubwo wenda reka ndekarare a wenda na b, int b ingana na wenda na kabiri. Mite wenda mite ndekarara n'indi nayo noneho gusa yari boolean. Twaribonye twandika bool it ingana bool wenda x. Ahangaha nze mvuge ngo x irangana, ese x ingana n'ike icyenda, nako b wenda b iruta a. Turebe noneho ikiri buze kuduha cout x semicolon control s turaninge turebe noneho. Urabona imaye 0 ibivuze false, ni nka false nyine. Noneho iyi 0 ubundi 0 muri C++ yiri gukoresha ama boolean, waraninga ukabona 0 biba bishatse kuvuga ko ari false nyine, ni false. Iyo ubonye rimwe ibi bari true. Noneho ahangaha dushaka guhindura, ahangaha hari b tukashyira a, ahangaha hari a tukashyira wenda b. Turebe nabona noneho iduhaye rimwe, bishatse kuvuga ko ari true. b a iruta b ni true. Noneho ahangaha ushaka kongera ukaza ugashyiramo equal, ubwo x irangana na a iri greater than or equal b. Nahanga naho ndakeka uri gutekereza byaduhereza n'ubundi true, kuko a irangana, a iruta b cyangwa birangana. Noneho ahangaha ushaka guhindura kino ugashyiramo less than, ahangaha byaguhereza false n'ubundi, kuko urabona a iruta b, urabona ni false. Ahangaha noneho ushobora kuza ugashyiramo iko ebyiri. Ibi ngibi bishatse kuvuga ngo ese a ingana na b, ese birangana? Ntago bingana. Mu busanzwe uri kureba ntago bingana, ubwo urumva uhita umenya icyo biri buze kuduhereza. Ubwo biri buze kuduhereza false. Control S turaninge turebe. Urabona n'ubundi ni false kuko ntago bingana. None ahangaha ushaka kuza ukavuga ngo ese a iri not equal kuri b, na ese a ntago ingana na b. Iyi nibyo koko ntago bingana. Ahangaha uraninze, urabona ko biri buze kuduhereza true, ntago bingana nyine. Comparison operator nuko nguko zikora. Nta ubundi tangira kuzikoresha cyane uri mu ma condition. Ama condition rero nayo tuzarebera hamwe. Noneho nizi nazo
andi oru na noti. Nazo reka nze mbereke uko zikora. Ubundi mu buzima busanzwe andi oru na noti ni ukuvuga ngo ni ibintu bikwereka nyine nk'igikorwa uko kiri buze kuza kugenda. Niba nkubwiye ngo genda unzanire telekomande, unzanire na telefone, ubwo iyo ni andi nkoresheje. Ubwo nugenda ukazana ikintu kimwe, ukazana wenda telekomande gusa, ubwo condition nguhaye uraba uyishe kubera ko nagutumye byose. Ariko ninkubwira ngo genda unzanire telefone cyangwa unzanire telekomande, ukagenda ukazana ikintu kimwe, byose uraba wabikoze. Condition ndi buze kuba naguhaye uri buze kuza kuba wayikoze. Noneho ahangaha muri C++ byakora gute? Noneho ahangaha dushaka kuza kuvuga ngo ese a wenda tukabishyira muri bracket, ese a kugira ngo tuze kubona uko twongeraho ibindi nyine. Ese a iri not equal kuri b, ese a ntago ingana na b, kandi nanone ahandi ukahita ushyiramo andi, urayibona ni operator iri kuri 7, kanda shift 7. A iri not equal b, andi a iri less than, cyangwa reka duhera kuri iri greater than b. Ese weho udukurikiye urabona byaguhereza iki? Bitekerezeho wumve icyo byaguhereza. Ni ukuvuga ngo ahangaha turaninze control s, turaninze turabona ko iduhereza rimwe, iraduhereza rimwe. Ni ukuvuga ngo iduhaye ko ari true. Ino condition twashyize kuri x niyo iri true. Ni ukuvuga ngo ahangaha iraje irareba ese a iri not equal kuri b, ese a ntago ingana na b. Yego a ntago ingana na b, ubundi mu busanzwe mu cyo twanditse a ntago ingana na b. Nanone iraza irareba, kandi nanone ubwo andi twavuze ko andi y'ikintu kimwe gipfuye byose biba byapfuye. Ubwo condition imwe ahangaha iza gupfa byari kuhita biduhereza false. Ariko kuri oru ho ntago ari uko nkuko byaba bimeze. Kuri oru hoho imwe iramutse ipfuye indi ariyo byaduhereza true. Ngira ngo niyo mpamvu wenda babyise amalogique, kubyumva nyine ni hatari. Ariko ahangaha tuje tugahindura, wenda ahangaha dushyiremo less than. Ubundi mu busanzwe twabonye ko a itari less than b. Noneho turaninge turebe. Murabona iduhaye false. Ntago ni ukuvuga ngo ino condition ya nyuma yapfuye. Niko zikora izi ngizi, nube challenge niko zikora. Gusa ubundi izi ngizi zikoreshwa cyane mu ma if. Ni ukuvuga ngo ahangaha ariko dushobora no kwita dusimbu iyi andi tugashyiramo oru. Ahangaha tumajije kubona ko condition imwe ipfuye. Iyi condition ya kabiri irapfuye kuko a ntago irutwa na b. Ariko iyi ya mbere yo, iyi condition ya mbere yo niyo kuko ntago bingana. Noneho reka turaninge turebe icyo oru itandukaniyeho na andi. Urabona ko iduhaye true. Nibyo, ni ukuvuga ngo condition imwe irapfuye ariko indi niyo. Ariko zose ziramutse zipfuye byo byaduhereza false. Wenda reka dushyiremo nka iko ebyiri, wenda urabona ko zose zipfuye kuko a ntago ingana na b kandi a ntago iri less than b. Turaninge turebe. Urabona ko iduhaye false, ntago ari byo. Noneho note yo
inoti yo bayikoresha cyane mu manoza, mu ma ifu niho ikoreshwa cyane. Ni ukuvuga ngo noti yo ukuntu ikoreshwa, noneho nshobora kuza bino byose nkahita mbicurika nkashyiraho noti kuri bino byose, noneho ikaza kuritaninga, ikaza kanze wenda tubikore turebe. Ahangaha wenda nshaka kuza nkongeraho wenda bracket, noneho byose nkabishyira hamwe. Ahangaha nkongeraho noti bitya. Katuraninge wenda turebe icyo iduha. Urabona ko harimo ereri. Ahangaha nibagiweho bracket ifunga. Control S, turaninge, urabona imaye true. Mu by'ukuri iyi condition ahangaha dukoze, iyi condition iri aha ntago ariyo. Mu by'ukuri urebye ntago ariyo. Iyi condition iri hamwe imbere ntago ariyo, kubera ko A ntago ingana na B, kandi nanone A ntago irutwa na B. Ariko kubera ko ubundi ibingibi byo mu imbere byakampaye false, ariko noneho iyi noti ikora nka nyine ikora nka opposite ya false. Opposite ya false ubwo ni true, itima true. Ntube confused rwose, ibingibi zirakoreshwa cyane, gusa nyine ni ibintu byumvikana. Uze gufata akanya ubitekerezeho, ni ibintu byumvikana. Noneho ubwo izi operator zose turazibonye. Murakoze, ndabashimiye.